Hey, y'all, come look at this. Ubu uri nko mu myaka ingahe, nyogoko? Ntabwo nyizi. Koko? Ni nka 30 hasi. Ingahe? Ni nka 30 hari. 30? Ko yaba ari mike cyane se? Niyo nzi. Waba uri umwangavu, ndakakubura. Ah, ibyo nibyo ngezeho rero. Ariko buriya mwa bantu mwe, nubwo dukunda inzoga, buriya mujya mubona ukuntu igikoma kiri mu inshyushyu kiryoha. Bamwe muvuga ngo ni ba Messi, ngo b'abahanga, utambaza igihugu abamo, ariko nkumva ni ikirangirire. Je crois, kabwira abantu ngo je crois, ndabweka ko Messi atakinye imipira amasaha menshi kuyanje. Nakundaga umupira, Messi ku masaha ntandusha. Nazaga nkuzindukaho, kawukurwaho nuko mama acumze, bakampamagara bati ngwino urye, ngakaraba nsubirayo. Ntitwagiraga umusifuzi, ntitwagiraga amategeko, ugahumagira, ukagenda, ukagaruka, ugafatiraho. Bwira amasaha twarabarushaga, ariko kuko nta mukoca, sinigeze nkina no muri ekipe y'umurenge, ntaho nakinnye. Hari aho tuba duhagarara bigasaba support ya Yesu, akaguheza direction, direction, direction. Hey! Hey! Direction ku musaraba. Hey, y'all, come look at this. Ese umugore wawe aramutse agiye muri dushe, akakubwira ngo umugabo mwiza tujyane koga, ntiwajyayo? Nta nakogana nawe tandebera amagara, reka aje aroga wenyine. Ujya ureba amagara yawe? Ntabwo ujya uyareba? Oya pe, kaja muri dushe nkamwoza? Oya pe. Koga. Nje nawe reka da. Ntabwo ureba hose nimuroga? Sinanabyemera, nta nubwo nabyemera njyewe. Ntushobora kogana nawe? Ah ah. Yashaje aravuga ngo amagara gahisa niyo boy ndagaza. Ubu nubwo umugore wawe ntabwo akuzi? Anzi uruhande rumwe. Amazina witwa? Nitwa Fisi. Fisi, witeguye ko tukubaza ibibazo ugasubiza? Ibyo nshoboye ndabisubiza. Ngiye kubwira amagambo, wowe urasubiramo. Na Fisa. Hey, y'all, come look at this. Ahantu hawe barahabahaye? Aha tuhaba baradutije, twebwe turi abagenzi, tuba twitambukira twikomereza. Ngaho dusengere. Data na Mwana na Roho na Mwana na Roho na Agaciro, Imana iteka, Imana iteka ryose, Imana iteka wacu wari, Imana twose, Imana wacu tuwarire tudagagasara, Imana iteka, Imana wacu iteka, amen. Okay, so my name is Nyinyanziza. Kugira ngo mwemere ko izina ry'umuntu, reka tuge murebe. Ariko chérie, uzi ko urya akaneke nkumva nanjye nakurya. Sweetie, webare nnyo baby, wagara nnyo, ngwino dutembere ku mazi, aho ku Gisenyi, ku Gisenyi ku mazi, aho ibyuki byemera baby. Honey, my time is come. Come to dance, come to joy. I am dancing in the hotel. I will show you everything, baby. Ikipe ya APR gukina na Rayon Sport. Aha Rayon Sport, umunyezamu dufite umunyamahanga tuguze vuba arawuteye vuba vuba. Ese Nzovu, harya buriya revolution isobanuye iki? Inde? Revolution. Revolution se si bya bindi bita revolution byo gutandukana n'abantu bashakanye, ariko biba hanze nko muri Amerika, i Burayi. Hey, y'all, come look at this. None se ukwezi kugizwe n'imyaka ingahe? Ukwezi kugize amata n'ubuki. Nshuti yanjye, twifuza gutunga amafaranga nk'aya ngaya kubw'imitima myiza twifitiye, tugashinga ibigo bifasha abakene. Yego, nubwo ntayo dufite, ubw'umutima muzima nzi ko wifitiye, ukoze subscribe aho hasi waba ukoze cyane, mbaye ngushimiye. Ntabwo ndi impuguke, ndi impuguke. Uri umufana so kuvuga ibyawe nyine nk'umufana uhesha agaciro uca intege, s'il vous plaît. Ndagusabye mu burenganzira mfite bwo kuvuga uko mbitekereza, ndagusabye Gilbert, yubaha. Nubwo unduta imyaka, ariko ugomba kunyubaha. Ibyo ntacyo bivuze. Weho muze, niba ugiye kuvuga, s'il vous plaît, nakubwiye nti reka nambare ikote rinini, ubundi mvuge ijambo. Uvuge nkande? Ariko wowe urashinzwe wowe nyine umbwire. Nese ndi kuvuga nawe? Noneho ndavuga nk'Umunyarwanda uri concerned. Can you keep quiet and I talk? Urahigima iki? Okay, hano hari ibintu bitatu. Buretse gato, buretse gato. Ntabwo ari wowe guhitamo nyine. Buretse gato nkwereke, s'il vous plaît. Hari ibintu bitatu. Uri umunyamakuru. Umva, petit. Ntabwo ndi kanini. Uri mugufi, sibyo? Ndagusabye, nshatse naba icyo nshaka muri byose. Ugiye kuba iki rero muri ibyo byose bitatu? Ndaba icyo nshaka. Tega amatwi, urabyumvira, uraza kubyumva mu byo mvuga. Ntabwo icyo ushaka rero kitajyanye n'umwuga, ntabwo nkubaza. Umwuga se wowe ushinzwe ku nkota kukubaza? Please keep quiet, ask your question. Okay, ngaho mbwira, ntibabyumva. Jewe kera byari se wari uhari? Reka nibe kera hazaza. Yewe. Ntabwo nakwibagirwa, hari inkuru y'Abad Boys watubwiye nyine ukuntu batandukanye. Tarawandishije umwana nkubonye hakugurira akantu. Ese gutamo? Umva, reka nkubwire ukuntu bimeze. Ugeze kandi. Reba, hari umwana wari uje kundeba nyine hano nibere, akaba ari umufana wa Urban Boys, akaba akunda sana. Noneho ewa ni umukobwa nyine, umubebe yarahageze, arahagera, arambwira ati: "Ngiye kukunyuraho, ariko nyine ndihuta cyane, byibura ni akarundi kamwe nkahita nigendera." Ubwo wabyumvise nyine nk'abasaza. Ahageze none nibwo ngitereka isibora dari utangiye kutubwira ukuntu Urban Boys yatandukanye, uburyo byagenze. Eni waragiye urabimanuka neza, umwana aravuga ati nyine yumvaga atazi. Ati nkongeje utundi tubiri. Aya, nyine sinzi ahantu wageze uri gusobanura ngo Safi ngo ateye ngo nuza niza atera ahantu niza yateye akabuye hakurya ku Basunika ibuye ipine. Atera akabuye ku muhanda, basunika ipine. Ngo wa Safi bo bari gushyiramo ipine. Bana, hariya niho wari ugeze, ndahabana umwana aravuga ati n'akarundi ka kabiri ugafata yumvise. Hey, y'all, come look at this. Imodoka imara kukugonga watekereje iki cya mbere? Nahise mvuga ati: "Ubu koko mwakagira Imana mwe, imodoka inyishe shampiyona zitangiye." Ariko mbonye ndapfuye, ndavuga ati: "Imana ishimwe." Rero nabwiye muganga ati: "Se muga," ati, "byashoboka ko wandura, mwareka mwitahira, ko ejo hari match ya Arsenal na Crystal Palace, nkajya kwirebera match." Ayo ikipe uyu mwaka yaguze yarokese neza. Uramutse ubaye itungo ryo mu rugo, wahitamo irihe? Ndamutse mbaye itungo ryo mu Ngo rugo, baguhitishijemo. wahitamo itungo waba? Reka twumve da, nibura nahisemo urukwavu. Bakakurya wowe wabigize. Reka twumve da. Imbwa se, imbwa niyo pfa kwirya, ntanapfa kwibera imbwa nkazanirira inyama.